uyu munsi rero nkafite ubutumwa bwihutirwa, ubutumwa bumaze iminsi bunkomanga ku mutima bugendanye n'idini katolika. Nkunda kuvuga ko idini katolika ari idini rya Satani, ariko benshi wenda ntibahita babisobanukirwa kubera ko wenda mbivugira ku rwego rujimije, wenda ntabigiyemo ngo byinjiremo ngo turebe n'ububi bw'iri dini n'icyo rihatse mu bihe by'imperuka nk'ibi turimo. Katolika twese twayikuriyemo, ariko kugirirwa ubuntu ukayivamo ukabona ubwiza bw'Imana, ukabona ijambo ry'Imana bigenda bikwereka ububi bwayo n'ukuntu ari idini rya Satani. Noneho ikibi cyabyo muri byose ni ukuntu iri dini rizajyana abantu mu irimbukiro nk'uko tugiye kubibona, kubera ko batazasobanukirwa uko bigenze. Kuki rero nkunda kuvuga ngo idini katolika ni idini rya Satani? Yanze mbikwereke, nkwereke n'ibibi byaryo na gahunda yaryo y'igihe kirekire, kuko ari idini rizajyana abantu mu irimbukiro mu bihe by'imperuka turi kwinjiramo. Idini katolika rero ryavuye he? Ryazamutse gute? Warimenye ute? Wari mute? Ibihe byose byagenze gute kuva mu itangiriro? Dusubire inyuma muri 70, urusengero rw'Imana rumaze gusenywa na Yerusalemu imaze gusenywa muri 70, bisenywe n'Abaroma. Hari ubwoko bw'Imana, kubankurikira muzi neza ko ubwoko bw'Imana barabirabura, barashenywe, batatanira mu mpande enye z'isi, ariko benshi noneho baza muri Afurika. Nyuma y'ibyo uko byagenze, ni ukuvuga ngo bari bafite ijambo ry'Imana ry'umwimerere, basomaga, bigaga, bari bazi neza. Urumva ibintu byabaye imyaka ibihumbi n'ibihumbi kugira ngo bisenye ni ibintu bitoroshye. Akaba ariyo mpamvu bafashwe umuntu wese waramyaga Imana by'ukuri, wasomaga ijambo ry'Imana ry'ukuri, barabatwika, barabica, babica urubozo rukomeye. Nibuza amateka wasura inyuma mu mateka ko byagenze muri 70 n'imyaka yakurikiyeho kugera mu 100, muri 200 kugeza kuri 300. Bigeze mu myaka ya 300 rero nibwo haje Constantine wari umupagani. Noneho arareba aravuga ati, kugira ngo tuyobore abantu tumaze kwica, turi kubica urubozo, ariko byanze kwemera, reka mpinduke. Nuko yahindutse, noneho bafata ya migenzo ya gipagani yagendanaga na Constantine, noneho bayihuza, bashaka ukuntu bayihuza n'ijambo ry'Imana, ariko baje gukora muri rusengero rw'Abakatolika, ari byo byari byarahanuwe kera na kare n'Imana ko hazaza urusengero rw'ikizira ruzajyana abantu benshi mu irimbukiro. Ni ukuvuga kwa gusenga Imana kwari kwiza, kuramya Imana kubone gukurikije amategeko y'Imana, baragusheshe, bisha abantu, za Bibiliya barazihinduye, ariko bagiye bazamuka bavanamo ibitabo kugeza noneho bayungura ibitabo bagomba gushyiramo, noneho batwistinga, bahindura n'imvuga Bibiliya, noneho babivana ku ijambo ry'umwimerere, bahita bakora Katolika izamuka ityo. Uko abantu bagiye bavaho imyaka ibihumbi, twese tugenda dusanga ibyo ba Constantine bashyizeho ari byo bijya imbere, ari byo migenzo y'idini. Wibuke Imana irakubwira ngo idini ni uruhererekane rw'imigenzo abantu bagiye bahererekana kuva ku bisekuru n'ibisekuruza. Abantu barabihererekana kugeza magingo aya, ku buryo abantu bariho uyu munsi ntashobora kumenya aho byavuye, kuko dukura twese duza twisanga mu Bakatolika. Danje yabyo ni rero, ikibi cyabyo ni ikihe? Kubera ko abantu nyine batazi ijambo ry'umwimerere, ntabwo bashobora kumenya ububi bwabyo. Ikibazo rero gituma abantu batabyumva ni iki? Nuko bakora nyine bose bisanga muri Gatolika, ariko noneho abantu icyo batazi nuko Imana iri muri buri muntu. Imana iri muri buri muntu, noneho abantu bakaba barabeshwe ko Imana iri mu rusengero, mu nyubako. Ni ukuvuga ngo ikibi ntabwo ari umuntu, ikibi ni Gatolika. Ni ukuvuga kuko Imana ivuga abantu bamwe bakumva, abandi ntibumva. Nuko ya Mana ikurimo iyo yumvise, kandi weho uri umubiri, uri mu rusengero rw'Imana, ukayumva, ukurikira Imana nyamana, ukurikira ijambo nyajambo. Noneho abari muri Gatolika bayoborwa n'iki? Nuko bashyizwe mu mitwe yabo ko Imana iri mu rusengero, mu nyubako.
noneho iryo yozabwonko rigatuma abantu babona ko iyo uvuze ngo gatolika ni idini rya satani ntabwo babyumva, kuko babona ko uri kwataka urusengero, ahubwo uba ubabwira ati mukize amagara yanyu, kuko umwami Kristo Imana iri muri weho, ni rya jwi rikurimo, rya roho wa mwuka ukurimo, niryo jwi ry'Imana, niyo Mana ikurimo. Iyo umaze kubisobanukirwa rero nibwo usimbuka ukava muri ya gatolika, kuko ntabwo kibarirwa mu rusengero, urahubwo gufata weho Imana ikurimo kugira ngo usabane n'Imana yakuremye rurema. Kubw'ibyo rero kuba abantu biyumva ko bari mu rusengero rwa gatolika babwira ngo gatolika ni idini rya satani, ntibabyumva, kuko ibyo bakora gatolika gahunda yayo ni ya satani. Wewe ushobora kuba utari wa satani ariko idini uryamo ari rya satani, noneho rikakuyobora buhumyi, aribyo ngiye kwereka ikibi cyabyo ko bizagenda. Ni ukuvuga ngo ibyabaye za 2019 biriya byose byerekanye ko abantu bazakurikira buhumyi ibizaba. Bivuze iki rero? Ni ukuvuga ngo baragutwaye muri biriya bintu 2019 ukabyemera ukabifata, n'ibindi nabyo bizaza babiguhe ubijyemo, ujye mu irimbukiro utabizi, nk'uko tugiye kubisoma mu gitabo cy'ibyahishuwe 14:9 kugeza kuri 12. Marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati, umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo ni uzanywa ku nzoga irimo wa mujinya w'Imana wateguwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro w'amazu imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Ni ukuvuga ngo umaze gufata kiriya kimenyetso bizaba birangiye, nta garuriro bizaba birangiye. Umwotsi wo kubazwa kwabo ucumba iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro. Abaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese uzakirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu Kristo umwami wacu Yeshua HaMashiach. Urumva ko Imana inyuze muri Kristo yabonekeye Yohana, arabibona umuntu wese uzagifata akaramya inyamaswa n'ikimenyetso cyayo bizabirangiye. Noneho rero hano akaba ariho mpuriza bwa bubi bw'idini gatolika. Uri muri gatolika ntabwo wavutse bundi bushya, ntabwo uri umwere wavutse bundi bushya, kubera ko ntabwo uzi ibyo kuvuka bundi bushya, uri mu muhango n'umugenzo w'idini gatolika. Danje yawe nihe rero? Biriya bintu nibijya kuza bizasanga utaravutse bwa kabiri, bizasanga utazi ijambo ry'Imana ry'umwimerere, bizasanga nta kintu kimwe bibitseho, noneho bwa buyobe akaba ari bwo bazayoboramo benshi bari mu nzira yagutse. Nuko bizagenda, niyo danje irimo, akaba iyo message aribwo butumwa Imana yambwiye ati genda uha abantu banjye bigishoboka hakiri igihe, hakiragaye gato, kugira ngo abantu bavemo. Iyo mvuze ngo abantu nibamenya gusobanukirwa uko idini gatolika idini rya satani bazavanamo akarenge kabo, kuko mu minsi ije abantu bose bagiye kubona ko idini gatolika ari idini rya satani, abazi ubwenge batangire bavanemo akarenge kabo, kuko bazabona ko koko idini gatolika riri kuyobora he kwa satani, riri kubajyana ribashyira antikristo mu kuyoboka icyo kimenyetso cy'inyamaswa n'umubare. Ibi rero akaba atari ibintu bizaba byoroshye, kuko hari abahakana Imana, hari abari mu gatolika n'abandi biraye. Muri video ushize navuze ku bantu biraye ukuntu bizagenda. Ni ibintu bizaba bitoroshye, natwe tuvuga ngo dukomeye ku Mana, byanze bikunze abera bazageragezwa. Urumva ko bivuga aha niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu Kristo. Bizaba bisaba kwizera guhambaye ko mu minsi ije isi yose igiye kugeragezwa. Noneho ureke biriya byabaye 2019, biriya bya 2019 byari nk'igerageza ryabo, ariko ubu ngubu noneho igerageza nyagerageza rigiye kuza. Akaba ariyo mpamvu mvuga nti tekereza kuba uzajya ahantu uzamara ubugingo bwawe bwose uri mu muriro ushya, kubera ko utumvise ubwirwe ko idini gatolika ari idini rya satani urivemo, noneho wakire Kristo Yeshua HaMashiach nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ibi bintu birajimije kugira ngo usobanure umuntu utabirimo ngo abyumve. Ni ibintu bitoroshye,
ariko tuzi ko abantu babashishwa n'ijambo ry'Imana, bakabashishwa n'ijambo ry'Imana, kwizera, gukurikira Imana, kuko iby'isi abantu bahugiyemo nibyo bizabaho mu maso. Noneho ahubwo Antikristo akazabatera n'icyo kimenyetso n'umubare wabo badasobanukiwe, kubera ko bibereye mu bintu biri kubarangaza. Ibyo byose birangaza abantu. Niyo mpamvu nkubwira nti niba wumvisha ubutumwa uyu munsi, tangira ushakisha icyo nakubwira. Shakisha urebe aho idini Gatolika ryavuye, uko ryakuze, uko ryigaruriye benshi, icyo Imana rivugaho. Noneho numara kumenya ko Kristo ari muri weho, Kristo wazutse, weho wazukanye na Kristo, atuye muri weho nawe uri muri we, nibwo uzahita ubona ko idini Gatolika ari idini rya Satani. Noneho usimbuke uvemo, uvuke bundi bushya, wakira agakiza. Noneho utangire ushaka Imana koko n'umutima wawe wose, n'imbaraga ze zose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zose. Noneho uvuga uti, Mana nyakira mu bawe, mbabarire, ungire ikigongo, nari narayobye, ariko ubu ngubu nje gushaka ubwiza bwawe. Nuko nguko abantu bazarokoka ibije, cyane cyane noneho tukihangana, dufashijwe no kwizera nk'uko Kristo, nk'uko ijambo ribitubwira. Ngayo nguko rero, ubu nibwo butumwa nari ngufitiye bwihutirwa. Muntu ubona ibiri kuba, ibyo tuvuga bigenda biba bigasoza nubwo tutari abahanuzi, wavuga uti ibi bintu biva he? Ugize ayo makenga nibwo uzarokora ubugingo bwawe, naho ubundi umubisha waje muri ino si azarimbura imbaga nyamwinshi nk'uko byanditse. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.